Okay. None se neba kwikuye. Eh? Kwikuye. Ngomo. Wende mbiranje. Ngomo kungo muvu. Ngomo reko twa tugambo ngo muducange mu operation. Niko. Indire makono bifite ni sano na operation ra. Ngo nduva penda fitugo. Okay. Sasa rero reka dukubita operasi. Eh. Usa mazako na kamesha bayishaka. Barayishaka. Okay. Nta kibazo. Defect. Kitayari. Sasa siyo ikore kabisa. Reka nikore neza. Ndewo umuceri wawe. Kamene umuceri wanje. Eh. Ndahamagara emi hano. Nino va ubeshe. Ndamena mo home. Kano negere nangere kandicare no vi operasi. Urumva? Ubwo urifashisha urashaka kufashisha na emi. Eh. Okay. Mm. Sawa, kwaji. Ejo hashize rero. Mm. Zari tariki eshanu z'ukwezi kwa kane. No munsi wasaga neza nk'ibisanzwe abanaga yuko nta kibazo gihari nati. Mu mugi hari harakazuba karinganiye pe. Nkuko turi migwa no koreza amabwiriza ya COVID 19 abantu bose udupfukamwe bagerageza pe bora nyine nta kibazo. Rumva? Mhm. Ke twaje gukora hano mu gitondo turasoza. Turagenda mugapantaro keza n'agashati kiyubashye pe n'ari yaje yambaye turata duca hantu ngenda hagusigura ngenda igenda nawe urahaguma muri zindi gahunda ariko uko naha nkumva mu mutima wanje harimo ikintu kimeze urabona nk'igiceri kikuta pampa gikuze nko kumeza ikidodo mu mutima harimo ikintu kitwa arimo dodorabilite Dodoken. No, mutu andri dodoken. Nabwo se kumutima no kugenda dodoka buri munota. Kumbe. Habimi mbaza nk'ibisantera. Ibyirumviro bizamuka. Ariko ntazingo biragana he. Ano mumeza kuma mutima wanjye ntaze kuntu ibintu bimeze kugeza ubwo byageze niba mu masaha y'agasaha 10 kumugoroba. Ariko numvishe mu mutima ntaze kuntu ibintu bimeze kandi njye kuntu nteye iyo numvishe nameze neza kenshi nta kibazo mfite. Ahajya bari nk'ikintu runaka information nshya ikintu runaka cyo ku muntu wanjye wa hafi. Noneho ngiye kubona mbona inkuru ivuga ko umuntu dukorana ubundi Pendo Pendo ku bantu batamuzi ni umudamu w'abana babiri abana beza b'abahungu ariko murabizi muri kamera ya muntu kuva Imana yarema umuntu yaremye umugabo namuremera umugore kugira ngo bazororoke rero byumvikana ko abana babiri ntabwo yabavanye muri piramide hari papa w'abana mboni nkuri ivuga ko kuva Pendo ari umuntu w'icyamamare izina Pendo ryagarutsemo kenshi inkuru ivuga yuko papa w'abana beza b'abahungu babiri ba Anitha Pendo yateye ivi yambitse umukobwa impeta amusaba ko bazabana ndetse binagenda neza umukobwa yemera kumuzamubira umufasha mugiye tutazi aravuga ngo yes aravuga ati will you marry me she was like yes kugeza uno mwanya umukobwa ataramenyekana amazina ye ari naho nduze gukenera insert yande ya m noneho mri comments nyinshi chat nyo yinayigira operasi ikomeye nuko ari abantu babiri bari ku ruhande ariko Pendo kuva we n'umugabo we ex husband sibyo papa w'abana nyine kuva batari kumwe mu rugo n'umugabo n'umugore cyangwa bitagenze neza sinzi uko bimeze byo sinshaka kubijyamo cyane Pendo nta munsi n'umwe yari yakagezaho cyangwa twereka akantu Dero nk'abantu baba ukunda byacitse nkatwe bavuga ati ni ruri ruhande n'ibyanga dutegeze muri ruri. Dero finally tubona ku ruhande rw'umu papa w'abana ateye. Dero abantu benshi bavuga ati turashaka kumva ikintu Pendo agira gute
version ni icyo bivuga cyari cyo cyose ariko muri operation ndashaka ko duhamagara umwitwa ngiye guhamagara umwitwa Emmy wanditse iyo nkuru niwe yanditse mbere yego ni urumva ko byagenda kose n'ufite byinshi kuri iyo nkuru atubwire ashobora kwerana hari ashobora kwerana hari tangana na tanze pass urumva Emmy nayo numugabo w'inyangamugabo yo kwizerwa Na uvuga rwose uvugisha ukuri. Ndi kumuhamagara nona. Ndamwizeye, mwizeye ukuri. Atatu yobya. Murakora operasiyo ya. Wibutsa ko no operasiyo pendo. Operasiyo pendo kwazi. Operasiyo pendo kwazi. Adave. Igitangaza gusa. Imiyaga. Isemiwe kwa tita. Even the meal is a murder too. Ariko, since in the mirror, Emmy of Tiago, Tevziri, you in the question. Ah, okay. On va, at the Girukun of Jarimi Mese, young girl, you queer. A knee amber. Mamma got in the Indian fitte. Conveco, when I eat up. I couldn't be missed. Yangiye yivuze ngo ntagiriho niyo kuri WhatsApp niyo ubundi asaba gukoresha kuri WhatsApp iyo tuvuganiraho isanzwe ntaga yitabye ngo mu minota 5 niko akubwiye titano se turatukiri muri operation niko anyandiki ngo ari kugera ari ashaka kuba ari nko kugenda mu muhanda mu minota 5 niko ahise ambwira cyangwa mara kusanya amadokima namaje rumva rero ngomere yuko tuzana dushano kumva akareme kwenye matugaza guhita tumwumva ariko nuko ikintu kiswe izina pendo cyazamutse cyane cyazamutse message nyinshi abantu benje bwa pendo batipore nawe wabyutse wabimbwe yuko abantu bakuye gato iyo yatihangane we mubanze muvuge rero ibyinge byatubigaragaza yuko operation pendo iri muri operation za rezi twitse mu mujyi wa Kigali abantu bashaka kwa tese pendo kuba umuntu bajyaranye yateye ivi arabivugaho iki arabivugaho iki bimeze rero ko mujya nakina arabivugaho ntatwe rero abandi bo ku ruhande turimo turabivugaho baragira icyo mubivugaho ntatwe tucamo tucipe ihangara nyine bibaho urumva ushaka ko nimo ba ex bari bwiyahure urumva njye nda gucungira hafi urumva pendo miyo kufita abana Tabana bati gukeneye natwe turagukeneye n'igihugu kiragukeneye. Si niyahure. Niyahure rwose pe. Inana nk'inditunguru. Ubwo rero ikiriho cyo nuko pendo papa w'abana be yateye ivi no gutegereza tugakurikirana tukareba ubwo ku ruhande rwa papa w'abana ngiye nambwiye ati felicitation musaza bizagende neza ku ruhande rwa pendo wirinde kwiyahura nshuti y'Imana. Ndikuyahura urero tugiye kuba mu kanya gato cyane version ya M Emine wanditse no ni wa breakings no nkuru ni wa breakings twumva ikintu byari bimeze mu kanya gato ngayo ngoko rero ariko pende waje nkubona waje wambaye imyenda ya gisirikare ubwaje afite abereye na operation wasabuje kujya mu ishyamba ariko bimenye ko muri Ana bamenyesha. Ubu ntujya kujya mu ishyamba. Ah, nda bamenye ibyanyu. Ikiganiro no operasiyo pendo kwaze.